waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona sure deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, Oyebet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions aho buri munsi mubona sure deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15,000 ku kwezi, uze muri 5% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2,000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Hakusundi vi kanje nje mwibariza ubu byaye ngombwa kuza wambaye gutya ngo iki na urebe ukomeje waje wambaye tugiye gufata irembo none urebe ukomeje wambaye nisoje ngo nambare bitse uyo wagombaga kwambara n'umusaza mukuru ariko gituza sha gituza gyugabanya ibintu bimwe byo kudatekereza oya ngo nanze nateretse mama koti se oya vi tujye tukumvikana nuko niba ubisuka umungu wawe mfite ubukwe tugiye gufata irembo ari gushyira maga koti k'abasaza ukaza ubundi kanze ibyo ni byakiye uje gukanga vi ngo ngombe gukanga nyine ariko abasivile utabakanze sugira ngo bakorohera ubaze uwo mukobwa aramutse anyanze hejuru yawe papa w'uwo mukobwa akora iki ibyo byo ntabyo nzi nse niba utabizi urumva tudashobora kugenda akatwima umugeni naka ntabwo yamutwima ariko aje akajya kubona ukabona superintendent amuri imbere yahitamo uwo mugeni akoviye ko nkwizi we waba wambaye imyenda waba utayamba amahano ugira nta nubwo bamutwiye utatuma nisubira no mu rugo ubungubu wajya kubona ukabona DP saramamagara nambuze oya nanone ntabwo nshaka ko wisubira gusa ngiye ikintu ngiye ngubwira ndashaka kugenda nkahita mbadirisha Musaza bimeze neza sawa mirize umukobwa wawe mwigenda asa n'iki imbere mbere urabizi ngiye harana nshobora no kumucishamo inshyi nk'ebyiri nta mikino umva ikintu ngiye nshakaviye twanajya ibyo byinshi ibyo bibyihurira utaza gukanga umbabarire umukobwa ndi kumuterita mba nanalize rimwe na rimwe njyana nahogo nise ngiye guterita yego rufo eh magere turisome nese papa kugiye eh Oya nacyo ndaje magere mu bitamo cyero rwose Ahubwo ushaka waba ushishaho za burushete nkunda nyine nkazivutura Mese papa kugiye uragiye uyu munsi gahunda ihari gahunda gahunda yiza Mese nakubwiye ko ba data buko bazaza gufata irembo hanyuma uno munsi tutakize ingahe itariki zirindwi ndazanye namwe rero kutanya ubukire injuzi Njye nari nzi kubyibuka ibintu twaza tuvuga ejo bundi ni gahunda zawe ugomba gukontrola ibintu byawe ukanyibutsa ukambwira ngo n'umunsi gahunda ihari ni iyingiyi njye nari nzi kubyibuka ibyo mba mbizi njye ibyo bindeba uyu munsi rero bari buze kandi mu kanya nibwo bari buze baraza ngayo baraza mu masaha 9 karya bakora iki tuzazanira n'ingegera gusa ahangaha nazi n'icyo zikora nago mbizi wenda nibagera hano muri buganire ushaka kunganiriza n'abasivile wowe papa ariko nawe ntugakomeza ibintu none kuki utabaze ngo baganire na nyoko se kuki wahisemo njye kandi ari wowe w'ingenzi mbese si wowe mugabo muri uru rugo njyewe narabyemeye uzamvira aha ngaha uko narakurambiwe mbese kuvuga nk'umuntu utanshaka nk'umuntu narambiwe oya uzava aha ngaha wababwira nyoko bakaganira njye ntabwo ngiye gusoma icupa ndaje papa wari buze nyamara ushatse waba uretse mbese umama aramenya aganira iki nabo kandi uriya muntu hano ufite ijambo ni abantu bari seri Mari seriye ni ukuri shuwa nyine wowe nk'umusaza mukuru w'umuryango n'umukanga biriya byapfuye nese ujya mvuge ngo iki nyine uragifata rwose ababyeyi oya ndabikora mu buryo bwanjye uragira ngo ntangire mvuge ngo muzehe urano umuhungu wanjye wakwihangana ukareba ko wamuha umugeni iyo ngegera se nayo bibwira mu buhe buryo dore ikibazo cyawe ureze umukobwa cyangwa ubyihorere umva ikibazo cyawe nitugira ntarwuri uvuge mu buryo bw'abagabo ikintu kimbabaje amapeti yanjye ari hehe byose birandiba ariko kuko wanasize niyo mahirwe yawe ntabwo ari wowe urimo urayitera ipasi none se vigi ubu mu mapeti yawe kuko nk'iyo nza kuyakuburaho gato nari kugukira ubu ntagakwiye kubona ashyizeho amapeti natwe turakora uko aha ngaha ku buryo ninjira nkivuga ngo umurezi wa mukobwa vuba vuba umva ikintu cya nyuma nshaka kukubwira vi umbabarire nitujye mu magambo uzo gukoresha ntuze kuvangamo ibintu byo mu ikosi ryawe ibintu wakoze ibintu wagiye nyuma ase wagira ngo niwe mubyeyi ndiga ndakuzi vi ndakuzi nituziranye se ok komeza uzana amahane njye nubona hariya mbishingutsemo nkikomereza ubwo uzashaka undi isuka ntari cyose nanjye nzakuryama inyuma ndebe kiranze turanatinda turimo turanatinda ngiye ko mfite umugore ngiye ndi wowe ubyibuke ngiye nyabuntu ubyibuke ucishe makeya tugiye gutereta ingegera inyuma umukobwa ngiye nyifu cyangwa ngo usige usigare ukina nayo verega niba umuntu afata irembo aba ari n'umwe kwinginga tereta tugende ngo rero wagihunguwe nawe n'undi musore mwaburiye umusore twariganye nyuma yo kwigana nyine tugera aho turakundana utambajije
papa unaze njye ukunda umuntu wese nkaza nkakubaza mwiganya njyari kwiganya mu gatatu secondaire ubwo munsi amasomo nabwo yagendaga neza yagendaga neza pe ubwo se nigeze nzana amanota amabi Sanat. I go. Nize mu kigo cy'abasirikare ntangiza mu kigo cy'abasirikare gusemana igihe twagenewe nako turagirira tugiye aho nawe uje undorera unyumvire umupolisi nkawe kuko uje umbeshya kwakoze kosti ushisura aka kandi kandi wacana ndabona ushaka kunzana ikintu kikimbere mbere ndaza kukubadirisha ariko vye tujye twumvika nge uje umbeshya ibintu byinshi turi mu rugo bajya abantu manaza naruke ugatangira ngo ari kungwa bana ngo mwabaye abane none nituranagira naho tugiye none waruke vana amagambo menshi ngo ndi kukubasa ngo aho tugiye nako turagerayo yego cyangwa uri ukuri kuri ho haracyari mu rundi rugendo urungana rute sinamenya neza gusa ni ruto rusigaye ndagiye oya ariko se bintu tujye twumvikana ahira ngo tujye hangana gufuta umwanya wo kurwa nkomeza nshogoshera ye umva ngubwire rebe uriya musozi uri kureba ari imbere ni turengaho gato inyuma yaho turanyuraho munsi harimo ahantu hari mu rutoki tuheta tuhagira naho ngaho urazi wowe genda nugerayo wereze telefone uwo mugabo ndamuhamagara ngagaho ujye unyumva se byari kugwa cyangwa ujye urugendo rwose urana narukora nabivamo None se mwafashe igihugu gute? Mubwire muhamagara yaje vye byumbwiza ukuri. Mwafashe igihugu gute? None se twafashe igihugu kiri inyuma rura musoze? Mwarakura kugenda mu kambuka umusozi umwe mu kambuka none. None se mwambwiye kujya gusaba se kujya gufata igihugu? Cyangwa sha uri muri babandi bagendaga n'imodoka? Wacana ndabona utangiye kunyuba ukano ucunga nabe ndagukubita minshi. Ye. Tujye twubana, sibyo? Wowe ugiye kugenda umfatira irembo ubundi. Ibisiga ngenzana ubundi se kuri umugabo wajye ukaryifatira. Naryifatira gute se simfite vye? Kandi akuvuna wacana. Okay, tucishe make. Tugiye kugenda ufatira irembo mu bukwe bwanjye nushake suzaza urazi shaka moto vaba tugende moto hano zavahe dufata ka moto nako twasakira uwo musozi twazahugeraho cyane ibintu biba hano ni bibiri hafi hano hari amagari nabwo ni inyuma y'uriya musozi ndi kukubwira wanze kumva akoreye kugira ngo utazana nanca amazi funga butu gikoma n'ubu twagiye kuri mucaka ariko si ubundi twagiye amazi shaka amazi akoze reka amazi mubaze ubundi ubwo kuki utabanje kumbaza umuntu nagushingira mbere kujya kuhita mushaba bazakurongo nese papa ugomba kumitiramo gutuma umukobwa wanjye yashinzwe n'umusivili kapiteni nahari nafite umukobwa warongoye n'umusirikare mugenzi we afite n'umuhungu kwanza namuguhereza mbere nese kumutima wanjye ari wishimye nta gutandukanya imbaraga zigomba kuma muri twebwe uzazana umutana kurinda wo azandinde nese undi ko harinda imana Hey, Imana rwibizanye mu bintu by'urugo rwawe. Azandinda nawe rero n'ese. Imana ifashe ubifashije. Imana ifashe ubifashije. Urukundo. Papa yemyumvira ikwiye kwikura mu pe. Ntabwo none se wubaka rukaho abana n'umusirikare. Kuko ari nyoko wakundije ubundi ntabwo wagomba kuba. Ubusota w'umusirikare ntabwo ari kubaka. Ntabwo mwari kumbyara ngo nuko utari umusirikare. Ariko ubika ko na nyoko ari umusirikare. Umuntu ugiye kutuva mutandikira umuryango iyo atabawe ntabwo nari kumushaka wenda nanjye umwana wanjye azashaka umusirikare ubu umwana wawe si wowe ntabwo ari ngombwa ngo umuntu wese ashake umusirikare oya turaza kubisubiraho ntacyo ngaho ugira ugira rero utungane babwire baze bihuta ariko mfite ibindi uzi niho nagiye kujyamo baraza kandi twavuganye saa cyenda bari wowe bageze hano hanyuma hamagaranye kumubwire ko nirirwe yigora kujya hanze na mutumi mubwire ngo iki Kanza mu bidisha. Nanga, hakubanzwa ntaguri iryo vumbure k'ibyo ni kumbi. Ako wacana, kumbo nushaka kuzankubita. Hana kuri iryo vumbi vye ntago twagira ne urebe kundi gusa. Ko ni nakure koko. Hana kuri nabyo bifunze byawe. Hana kuri ibyo bikwiye. Ni wowe kubanye ukanjira umbyira ngo ngo muzamuca tujye wumva nagutumye mucaka hano tujye tubiritse ariko tuvuge ibintu dusubira ibindi aha niho tuje ni hariya nyine izi nzu zose ni izaho ni izo kwa wa mukobwa dukunda ahubwo ntabwo nje gufata irembo gusa nje no gushima umutaru n'urugo uyu nyumvire mfite akuza oya mfite nuko ajumbye ngo nuzi nje uje kunsaba irembo none ushaka no gushima umutaru ndanarasaba guhangana akuza ubaye ni himbundu kwijyane wowe izanyu ijyanye iyo mbundu sikari ya leta
Nu se cumpără ieri, tocmai zânia nu cumpără. Ai să fii o fată bună, ia poliție. Nu se cumpără ieri. N-aza cu ira, sirama cu șinguri. Vei mai rupe jocul fatirei, îmbrăcăm n-aco aza mi bun. Amacu, ce să mă cea tu gândi? De cum gări cu vei? De când ne cuzu cu voi, de când n-aco, anda să o ajumă nu iom bună. Nu conara cura, sări genza cura suki, chuzau apui. Cine a ce văzut anda să nu amaze cu fatirei îmbrăcăm. Ok. Așa. Am o mai bună gândă băgira. He? Ga, nu este cu soțul ambei, papa, vii genza vii. Anu cu gări cu jamu cazi. Amba. Omba kushira kanu kigikanga ukuntu. Nesa no mugiye gukangana? Ya basivire baramenyera utabiritse ko ibintu bitoroshye bazana ikiburi. Ubize. Nge numva gatare ngombwa rwose kwambara imyenda. Tari ngombwa. Naho ugiye mu kazi. Sigana iyo ko namba. Nuko ngenze ibintu byawe. Utegeka papa ariko naho komeza ibintu kandi nabintu bikomeye bihayiko. Nakomeje. Nabirenze. Niki nakomeje? Nyeso abashitsi baraje. Nyeso wambaye uniform. Wagira bamenyere. Shakuneza basivile. Na umesa wa jano kumenyerana. Shakuneza basivile. Wa jano kupuge wibaje nza wikakunda changwa wikanga. Kakumba kumenye munu bashi inji. Kujungu. Kupa abje minunabu wiba visawu. Kusha. Kira huje kwa wakwa jira kufa. So utari tungaji. Na wiba visawa kabisi. Ibiji bitari sawu. Harachari minota minyichundi tungaji. He? Harachari minota ndawani tungaji. Nese nanja aja unye. Umindi shijeba taranazi. Na gonde kuzo bafite. Ndishye n'isugo umuko ari wambaye ukwece igisozo cyo kwambara ni fu. Aka cyonzi cyo runo rugo ni rwiza koko. Yajya. Uje kubari rwiza ni rwiza pi. Ahubwo ngiye umva cyacu kimenyiri kukubye. Discipline yawe. Iyo bagutoza aya mu gipolisi nihure no mu buzima busanzwe. Tuze ariko njye abasivile magomba kubakanga. Iyi ni insanga ari mu civile afite umutwe ukomeye subwo ngo nti wamukanga. Kuburyo se wanamurasa? Uyo nago wamurasa kuko nago babyemewe. Ariko ubugomba kuza yaje nayikuramo gutyo kajye nayirebesha ugatangira kwihuhisha gimba bumva ngubwize kuburyo abireba akabona kuri seri niki cyabwira umuntu kuri uyu muntu ari umupolisi adafite imbunda yumva ngubwize ukuri niba wasanye imbunda hano ukabuje gutera ubwo umbwire twitaye nago nje gutera ubwo hano nabyihebe bihaba nje gufata irembo nta mutwe witera bwo buhaba fasha imbunda yawe uyibike kankubwire wa muhungu nje ndigende uyo kusivye umbunda ndekani igendere tuza ariko bihatuje twumvikana koko ngiye naje gufatira sinabwo waje gufata ninge waje kurifata nagaro nanarambiye no kubikubwira oke ninge waje kurifata wabitsiye mbunda yawe tuze rero ninge ujye kuyobora imisanga isigaye nge ndatuje ceceka wange gera we kugendereye sha ndi kuburana nawe ntabwo turi kuburana ariko papa nawe usigaye ufunga umutwe sha ntabwo ari ugufunga umutwe yabize ndakubaha rwose papa wange ariko nawe wabi ya micuro nyo gukuritangiye gukuzamo nawe waramukurikije ndese ako papa nawe ushira mu gaciro abantu baje hano uyisambaye ni fomu ndese baravuga ko izo ni fomu ari zo yirirwamo mu rugo cyangwa ko ari zo baje narengiye mu kazi cyangwa baje narengiye mu kazi ndese waje narengiye mu kazi cyangwa uvuyeyo uyobeye ko uyu munsi bari kuza nabyo narinzi watinze kubimbwira aho bimenyese ko icyo wambaye ni fomu numva nabi hari ikibazo ufite njye ntabwo rwose ushaka papa ukomeza ibintu bidakomeye byose urabikomeza uva mubwire abo basivili bagomba kuza basanga ibintu byose bimeze neza bimeze neza ariko ikibazo ni wowe ibintu byose ubihinduye abasivili batinda gufungura nakwa kuvi wacishije makeko ese unakubona ko tumaze amasaha abiri dukoma none se igihe urabimbaza nitwazanye ndumva nanatera n'umugeri cyangwa turasesereye umbwire ni kumangira niba byakunaniye kumanga njye bura papa yaranyobeye umva abo bose bari gukomanga ubwo urabona nari nabo bari gukomanga ikindi ubarebe ibyo mbarebe nakubake bari kareka mbibere bari kareka mbirere mbirere papa ariko ushatse imyenda wayikuramo ko ntabwo ari ngombwa so ni ngombwa twakwema imbunda tukarasa n'imyuka kuko kandi vyo nyumva ko vyo wabaye iki se mahari ko wabaye iki Mwana mtso fata. Mwana mtso. Tujia shwa. Nibizi zeza. Mweze neza sa. Mweze neza kwa mtu jendiri ye. Ah, tuko ituwa jendiri ye. Sinzi ni batu kwa gani ya mibere. Mibere. Halichiwaza chigano? Ya, na mahoro. Na mahoro. Urumbu musuri wa anje.
numukobwa muri mu rugo rukundo. Eh, ni mwe mwe bakwiye. Eh, ni njewe. Eh, nawo nawo sha. Yego, muze neza. Turaho turashimira Imana. Bari muje ngo tujye uko tubigenza. Eh, twagira ngo tubiganire wowe cyane turebe ko Nzereka ariko ibiganiro biraza ko bifatika. Uko sha. Muna yifashe nka civile kandi twara afandisha. Eh, ni umusirikare cyane. Ngega ndu umusirikare nanjye ariko umusirikare. Oya. Nako ndu yes. Ngora mushaka. Yes. Eh, so. Itabe no telefone, itabe no telefone. Yego. Ngende umwitabire ku ruhande nta kintu. Mama, umbaze. Nu se fandă mezenizul. Tu ai otrăși în mare. Nu-i cu obutul de guhana, bă, de. Ce ane, cos. Nu fac cu alegania, tu cui ce? Da, vrei pe sau. Da, naci-o, ca baza lui Tibetul. Nu, naci-o. Oi, naci-o. Imba, naci-o, iar cu el. Oi, naci-o. Iego, iego. Yes, mama, cha nukuvuga ngo meri kireka ngubyire copa copa ndabizi copa nta muntu warurimo rana none se gutumire se telefone umusiko nta muntu yarukushisha niko wange ndacyajijisha ceceka se bakimahoro we urifata ukambwire ngo tuje gusaba umuge n'umujepe utanambwiye ngo ntereka amapeti nze nkange nanje ndubu tuvuga n'inzi kubana kwishye byarangi wajanga kugira ngo banshingure ndabizi se gena ura muntu ari mu gushingure mbere ko ndi gushingure nyamara cyewe babara rwose twumvikana Uriya mugabo giwe namwe wari wabuze undi mukobwa mu police nako hereze ngo wari utere tureke kuza oya none seze waje nyikarakasaho ngo uje kayite nanjye nibikinga n'oroshye nako hano nyoroshye mutazambona gutya bika ngubyire superintendent anga amapeti yanjye watumye nibagirwa umva ngubyire shimira imana ko batarakurasa none uramutse menye ko wazanye imbunda ari kurangije cyo cyo ahubwo inama nakugira shaka uyihisha reka reka bireka ngubyire isuku ngire bireka ngubyire Sinibiți. Oare să-ți uabuzi un mop cu un mopolis? Oare nu gire nici de aici? Oare uabuzi un mopolis? Oare tereta, rumva. N-acum la un mopolis? Oare cu zângana cu el cu mopolis? Ca zângeza așa. Dumenie cu n-am vumbul, nu dumă pe care o aiză. Kwera kurumva uyu musore wanje yari yarambiye ko yakunze umukobwa wanyu ari wowe uyu nguyu ndakiye gutuye ahanga ndavuga nti rero nk'umubyeyi ni umuco ugomba kuza ukaganira n'ababyeyi bo ruhande rw'umukobwa kugira ngo umve ukuntu babyumvana ariko hagataho nanone njyewe kundeba nabisha ntabwo ariko bimeze rwose fandi ejo tutanye nawe ntacyo n'ukuntu nari ndi kubumva Nongere kundeba gutyo sha sibyo? Nta kibazo. Umusore kureba gutyo wabaye. Warebye neza. Kere binchitse turi mu mupolisi. Aba polisi na. Agari kingira kundi kumureba nanjye. Wagata urata. Nge uri kukuvugisha. Ndi chief of police muri kano gace. Ibyo cyane. Ambo nanjye ni gukuri ngo muri kano karere. Hanyuma umusore wawe uyu musore wanjye we akunawe n'umuntu w'umugabo yakwivuga mbaho murakoze nkuko nabivuze uyu ni Vie Vie ni bise ni papa wanjye ivuga siko nagukare ko byumva munyihanganire nyine ni papa sheri wanjye nakumukobwa wawe turakundana nibyo ngibyo nakubwira rwose nibyo gusa eh kandi kantu eh ngewe umukoriki mu mudugudu wacu hari utuntu banoreyemo uyu nawe ni umupolisi uyu ni umupolisi nawe arimo arajijinganya kwere ko hari umurenge urabona muri kano gace nyobora we ayibona mu kandi karere ariko ni umurenge umwe hari ukuntu umurenge abarimo urubyiruko bari mu gukuru forma kugira ngo narwo rurebe ko rwayoboka ingabo z'igihugu cyangwa ukaza narwo rukaba abapolisi ngiyera koze njye nyikomeza rata mu mudugudu nyine kwa ko urumva Vierifande
baravuze turi amwana ko Sarifande katumugire president w'urubyiruko mu mudugudu ariko ni n'umupolisi ni n'umupolisi agatahonga eh ndi n'umupolisi wo mu mudugudu eh wakoze ikoze eh kwera ari kose shuwa eh ni nari yete no bungu bw'ikungona gucyo ni yete hanyuma uyu ni umukobwa wanjye niyo mfura yanjye mfite hagataho ngaho tutanatinze kubera ko akanya bari gakeya ku mpande zombi murasekunde umufungo ukuntu gahunda zimeze twaje tuje gusaba ariko nako si nko gusaba ni nko gufata irembo ariko tunaganira n'umubyeyi w'umukobwa ariko tuje no kwireka muje kwirega eh tuje kwirega kubera ko nibyo biba bikenewe kubera ko ntabwo yigeze bagisha inama bajya gukundana ubona biba bikenewe kugira ngo birege eh niyo mpamvu twanaje twaje kwirega kubera ko umukobwa wanyu mu muduherezo ariko umuhungu wanjye yakoze amakosa akomeye eh yari yakoze kuba yemera ariko nabwo no gutwarisha korana kubemera ko wateresa umukobwa wanjye ukanyumuraza amajoro umuzi bitotsi nabwo no gutwara sibyo yego yego umupolisi umera gutyo afande rero mukobwa wawe bagataho ngaho tuje kugira ngo muduhereze twemeranye yuko mwa mudushyingira ariko tunirega kugira ngo isaha n'isaha atazakubyarira mu maso kubera ko ndakeka n'indi igeze kure kwese ntabwo rubizi se indi igeze umukobwa wawe urumva umuhungu wanjye yamuteye inda fe igeze mu mezi ane ndakeka fe si ntabwo rubizi ko mbona utumbuye koko wagera atwite ndangwa urumva njye nari nzi kubiza ubungubu kubera ko niyo mpamvu bari bambwiye ngo tuze kugira ngo tubiganire kurarusha uri n'umugabo kurarusha mutwihanganire ho gatoya ntacyo naho ubundi se jya wigengesera feza nkurikira wa mujinga ubundi n'ukwita ujye tuvugishwa n'ibintu ubukozi bira n'ibigihugu ibiki se nyine hasi ubungu ndi kukubwira ngo uri umupolisi imbere yasohoba ko wagisuka ku sindu biye mbabara njye wumva ibintu ubunkoresheje nuko twumvikanye ko tuje gufata iremba wagombaga kubanza ukaganira nawe yamara kubyemera ugashyiramo ibintu by'indi bizanyemo akakanya ntabwo wambwiye yuko wabibwiye se umukobwa ko wamuteye inda nari kubikubwira sinari muzi bivuze ngo nanjye unkoresheje amakosa nawe ukuza nanda n'usundi ucyaka gutera umukobwa abanirira wabuze ahandi hantu ujya kubunza iyo mpuringa wari ubuze ahandi hantu ujya kubunza iyo pucucu gusa kuviye tujye twumvikana ukuri njyewe ubu ngubu wumve ko naje ibintu byose nabiteguye ariko urabyangije nabyangije mbi twagombaga kubimubwira nyuma twamaze kubisoza iby'ibanze uyu niba kurasa wame hamwe bakurase n'ubundi kujya kwiteresha umwana w'abandi yinda ntabwo ari umupolisi mugenzi wanjye wari kuza nkakwereka umwana wa superintendent mvuge mu bwiri kintu wi wende wa muteri inda nkajya gushaka ukuntu ngikemura kuri fata ukajya gutera umwana w'umusirikare inda wabuziye none se ubwo urwo rwo rushaka kundajyamo ubwo ndamutsingiye ugasanga bafitanye isano n'uriya mugabo ari wicaye hano ubwo sinabyo isano nta kibazo ariko ari umupolisi mugenzi wanjye yihorere si famiye si ushaka kugira ngo utere umwana w'abandi w'umupolisi nko kuriya reba ubu se ubungubu ikibazo kibyibuhije nagikemura uzi ko wakera mushiki wawe bikagira inzira ngiye mvuga nkubwire nta magambo dufitanye ahangaha ibisigaye byose ugiye kubyirengera uwaho gukira cyari cyanzanye ahangaha kwari ukubivuga none ndabikuvuga iki bagukubita birakureba uri umuntu w'umugabo nimba ugeze ku rwego rw'uko wumva umubiri usigaye ukurya none ukibunza ukarenga inzego ko zigenda zirutanwa ntabwo bankubye urinda ujya kumbekera ngende mugende umupolisi ujye yemfatanya nawe wateye inda none sigende umupolisi wumva ukuntu ibintu bimeze iyo mbunda yawe uyikokiye inzu wirengeye n'ibiba bibi cyane bitwiteguye wakira oya niba ajya kukurasa wirwaneho iyo mva mu byiza ngiye mbona ndayiti wafashe akiri ibyawe nuko araza mpita nsezera ngenge nta kintu ariko uba witeguye muri buri nsiga hano kuko birakomeye cyane reka ntabwo ngiye nateye inda shaka kuba twite kuva ryari
Hashize amezi ane. Utwite. Yego. Nimpamvu wagiraga umushiranga agira ngo nuko wasirimuse witekereje ko isobanukirwa kundi wabikoreshwaga n'uwo mujinga sha. Papa mbabara ariko nuko ibyarancitse. Byaragucitse. Kitabitorotse. Ariko bitoroka gute se ubwo. Baragutera indoka yisama na n'isoni. Utaha ntabwo nzayisama. Ndeba. Uva cu numul sebeșa. Bavare ana gonzonger. Nașuri na curi ureal. Papa am bavare. Cu ciu iroța anje, mukoga anje, na mushindi, nu munte iarat cu ite, na mahita munte cu ai tu vite, nu munte vjagum baga cu voca de. Na munte vizi nu munte papa. Nima na givizi. Ngara iși na. Mami la vizi na ora vine. Wakoze icyaha urasambana na mama nago abizi warasambanye aya nago nasambanye wakoze iki sinimba waro twize imbere yuko ukora ubu kubwo wakoze babara nago nzongera papa izindi sinde nimara kugushingira ufite batugara mu rugo sibyo papa mbabara nibagirwe babara nago nzongera gira imana umvira hanga turikumvika kugende papambara babanga bakujyanya ahubwo bumvira igisebe ku muryango v'imbere ibiza kuko ubaho rero ubage wifasha ko turi kumwe ngi iki cyose kivu nacyo sha warakoze kunera mukobwa ndasije so twanze iki rero Fonde trucum. Cum o găsim? Nu mă uitați la rândi. O nu a găriimca. Uzi mă uza cum eza. Fonda fond. Hai na așa. Aniuma. Nați vas. Ei uai mă kandi mwarishingiye kera n'ubundi kandi ukore no kubimigisha nawe ubundi byarangiye icyo gikorwa ni sagaza ariko ibyabayeho nubwo ari amafuti nagira ngo gusa ndabona utameze neza birashimishije ariko ugiye kubona umwuzukuru aje adakenewe aje gukora iki uwo muzuko ushobora kuba utamukeneye ariko umuryango mwe nimwe mwari mumukeneye none mumuhaye ngiye namushaka kakanya nshaka buzuko nuko bakubwiza ariko ntacyo twamwakira mu muryango mugari wa gipolisi akazi kandi n'ubundi yaba ari n'uwanyu namwe hagati aho dushimye yuko mutwemereye umugeni ubu n'ubu byatugenzaga binarangiye ahubwo twakwigendera none ntabwo birarangira ariko sha ndakumva kogonye ndamuguhaye sibyo ariko ugomba kubyara umuhungu mbere yuko abyara umukobwa fanda abana bose naba nshinjije ashaka umuhungu birumvikana bivuga ngo bizaterwa n'umukobwa wawe bizaterwa nanjye se ninjye w'itendo cyangwa ninjye ntago nzabyara abakobwa batanu nkurikizeho n'abandi bakobwa babuzukura ugomba kuba ubyara abahungu sha sibyo ubwo niwe ubyara abakobwa cyane urumva ko oya urumva fande tutanagoranye umwana wese ni umwana urumva nanjye mfite abahungu batanu umwana wese ni umwana umwana sinabyanze ariko ntabwo nzabyara abakobwa batanu mubyare n'abahungu sinzabyara umwuzukuru gusa ibyo tubireke umwana wese ni umwana umukobwa wanjye ugomba kwitamo umuvana aha ngaho tuvugana tukamujyana se kamujyana afande waba wiyose njyana ubukwe butabaye ibyo by'ubukwe muzabukorera n'umuri bwarangije kuba kujya kuba sinzi kuba uvuga ngo twashituje kwirega urumva wirize na nabyemeye nabakiriye ariko ubwo
ikintu ariko nanone mujyana umugore wanyu kuko nta mukobwa nyifite muri nzu ufite umugore nago ndi butunge nyina ngunge n'umukobwa wanyu bose ari abagore nge nuko abagore babiri bitse so uko bakabwira uti shaka n'umukobwa sezerana na nyoko navuze ko nta mugore wundi nzigira nshaka none ngiye gushaka umukobwa wanyu gute ndi gushaka inyoko nabo waganije muzee wawe gatumva ko wece afande kimwe kindi yego turakemeye ariko ugitekerezeho ari ukumwe mushatse kuba ko natekereza se ibyo kumutwara uratekereza ni none mwashaka kumuterinda akagumahanga akabyarira iwanje twayango dupanga ubu ko nzahabyarira ko bashaka ko dukora ubukwe nkagenda ubwo bukwe mugende nyine mu bupange nta kibazo n'ubundi byararangiye turabupanga se kandi none uragira mbane n'abagore babiri mu nzu yanjye kandi ngiye kugenda ugiye uzagende nyine kindi ikindi kandi sinzumva ngo umukobwa wanjye ngo ubukwe bw'uyu mugari buciriritse kandi ibintu byose bizafatanya bifatanya nani fani kosha ujya kumuterinda twarafatanye oya ariko wayimuteye utanambajije sibyo uyu urumva nanjye nago namufashe kumuterinda ariko yigeza kubaza yagukishije inama yambajije none ariko nk'umubyeyi amafuti y'abana ajya abahuba afantarese amafuti y'abana bawe giye aba y'abana banjye uyu nago amafuti nyishimamire rega n'ubundi arandebe cucika wacana ije bizavaho kandi kindi condition ya nyuma ni iyi. Urukumva sha? Ndakumva. Ukoga wanjye agomba kubyarira mu bitaro by'abasirikare. Oya. Ibitaro bya police turabifite kandi bibyaza neza. Muri police, muri police bazaza tumworohereze urumva nkawe kenshi ari gusanga mufite abantu benshi. N'ubu bya bari yuri. Police atanga service nziza. Kandi none ndi mu bantu babyaza mu gipolisi na namufasha nka. Nisi ubwo mu byaza ho. Ee ndumu byaza. Ariko nanone nka chief of police. So urumva umukobwa wawe aje kubyarira muri police byabarisaho. Ibyo nta kibazo gikuru nuko byaraneze. Yego. Ubwo ibindi ndumva wende twana kwigendera tukazagaruka tuje gutwara umukobwa kuno mu. Ikindi umukobwa wanjye ntago wemerewe kumubabaza. Oya ibyo byo ntago. Aya matama gutya yabona nazigira mana kawunirira. Oya bizi nawe rwose mubaza ndamukunda nta n'ikintu kibi ndamukora. Ibyo kumukunda ntago bindeba. Muzubahana hagati yanyu by'urukundo si byo ningiye. Muzubahane. Urukundo rutarimo kubana no gushyigikirana ntacyo rumaze si byo. Muzubahane mushyigikirane. Muri byose. Si byo? Ubu ni duhamagaye n'inyoko mubwire ko turi mu nama. So fondo ngenda cyeko utwana sezerano. Ya nta kibazo rwose. Oh, Siri! Mana we! Kanizere kurabutamuteye. Ahubwo ntegura ubukwe kuko ngiye kongura abavandimwe babiri icyarimwe.